rimwe maze nenze ko tutari bubonane nyine narenje kukureba ngo mbwire bya bintu cyangwa ugiye kumbwira wapi nabyo nakubwira rwose nako nyine ubirebye nago ntibyibuka ni ibiki se kutanyibutse wapi cyuzi uhangana rwose nago nabikubwira namenye ko mama warimo araza kugambanira mama akaza kumutera ubwoba none nawe urimo urashaka kundama ubwonko ngo mbikubwire nago nabikubwira rwose byihangane none seranye Nate kwijijisha rero wambiye ngo hari ibintu mama wanjye umuzi wo hari byo yari ugiye kumbwira nyine oya cyuzo njye nabe ariko nzi kuri mama wawe ibiki se naba muzi wo mama yituziranye mu biki ko umuntu w'umukecuru ngo anakura nange umwana ngo anagurika ndabona ari ibiki naba nziranye nzi kuri mama wawe se cyagiye wari ugiye kumubeshyera se ako se ubundi kubera icyo ushaka kunyuriza mu buzima bwa mama wawe ni ukubera iki Ese ubundi ko mwese mwahindutse habaye kwahindutse gute se ni bande na bande se bahindutse ni bangahe ubonye bahindutse wowe na fiyete aha simbizi fiyete se ko zikarewe mu bana ntabwo namenye ikibazo afite kwa ko njyewe nta nubwo mperuka kubonana na norabizi ubwo mperuka iwanyu ntabwo namubonye simperuka iwanyu rero fiyete nta nubwo duheruka na wenda ngo mbizi ngo hari ikibazo yahuye nacyo kandi wenda aramutse afite ikibazo na mama yakimbwiye kwa ko ari inshuti ya mama wawe ubwo rero iyo mama nta kibazo cya fiyete ambwiye nzi ko ameze neza none se mwari utangiye kumbwira mama agahita twitambika bya mama wanjye na mama wawe bimeze bite utambeshye kuko ntukibyibuka cyose ni ukuri ntabwo nkibyibuka rigashize n'iminsi myinshi ntabwo naba nkibyibuka ese kumeze nk'aho ari ikintu uri kunkinga wambwiye ukaba open ukambwira aho umperega nzakugirira ibanga ariko ubundi cyuzu reka nkubaze ubundi buriya mama we nubwo mubana waba umuzi umureba isura gusa wenda n'igitwenge agira n'ukunda kwereka ukagira ngo nako ntacyo cyuzu reka nicecekere mwiyoborere nta kibazo nyine muvandi narinjye ngo umbwire bya bintu wanze kumbwira none ndabona sinzi impamvu yatumye utabimbwira ariko ibiki se ariko ibiki mubwira uko ndi kubibona ndi kubona wagira ngo hari ikintu uri kunkinga njyewe nta kintu ndi kugukinga rero none se njyewe nagukinga icyo ukubizi simbizi ariko nk'ubu ngubu njyewe mfite ikibazo fiyete yandakariye ntari kumvugisha narinjye nibura ubimbwire wenda wasanga sinzi kandi uko bisa kose impamvu yandakariye ndi kuyikeka mama ashobora kuba yabigizemo uruhare ako se ubundi cyuzu reka nkubaze ubundi ko fiyete mutavukana wamuviriye mu buzima koko ukamenya ubuzima bwe nawe akamenya ubw'ibya fiyete ukabiri ariko twarakuranye tumeze nk'aho twonse rimwe ibyo muri ishora muri iyo ntabwo ubizi wowe si byo aho kujya hari ibyo ushaka kumenya ukaraba udasinze cyangwa ugaturika n'umutima kugira ngo rero biguhangayikishe wa mwana we uracyafite mama wawe ukureberera kandi agukunda watuzi ko abyihorera si byo kubera ko rwose ntabwo nakwifuriza ko wavanga wenda ngo urashaka kumenya ibya fiyete cyangwa n'ibyo byose uri gushaka kumenya ko shafiye ariko usigaye wowe warishyizeho ubwo urabona ukuntu ariko we aya ni amafaranga yanjye mumaze iminsi mupfusha ubusa ngo mugira ngo murajya gusokoresha imisatsi nta soni oya mama ntabwo ari atari yose amafaranga wayakuyeyo kuba uri hano umuntu amafaranga wayakuye ahubwo urimo kunyicira umwana mu mutwe umubwira ngo zana naza n'amafaranga namusigira amafaranga yo guhaha ngo mwaguze amandazi mwaguze navoka muri bu ntabwo turi intore turi abantu none mbasigira amafaranga yo kurya mugura amandazi murarirayo nta kibazo uko ubishaka niko turi bubigenze yikozeho dore imisatsi ariko mwumva nta n'isoni mufite ariko mama ni murumuna wanjye wansutse neza kubiwe kabizi yabyigiye hehe ese wamurira gutazi ko ari kubyiga ntabwo ari ibimubyeze ntabwo ibereye ahubwo mufiteho amafaranga muri kuyakora muri iyi minsi ahubwo bera nawe arambwiraho amafaranga yakura ariko se mama wambare ukankorera ibintu byose ushaka ukankwita ko n'ubundi nkoni nazimenyereye ukajya ureka kwirirwa usebya ku bantu ngo ndindaye ngo urarambiwe wazagiye hariya hepfo se muri rya tongo ry'iwanyu ukajya kwicarayo nta soni ufite urarwiranwa ngo urarambiwe mama urabona kwicara mu itongo ari byo bimbereye ahubwo bibaye byiza mwanyereka igituro cya mama nkaba ariho nzajya kwirirwa nicaye ngo anezerere hose ujya kureba igituro umva reka mbaze nkubwire mama wawe twamushyize harya hepfo mu bakene mu irimbi ry'abakene niho ari ariko ku musaraba handitseho izina uzagenda usoma aho uzasanga byanditse mama wawe ariho uzicara
ariko ngiye uracyakuza ko ntiyashe umutwara ryo kanwa nta kibazo atari bwo ryarayazurayaga ariko ye ariko se mama ubundi ikintu gitewe naragukoreye ni igiki basi ngo nikosore ureke kujya umbwira amagambo ameze gutya ashengura umutima ko njya sugonda ibintu ubu mbwa ariko ibintu njya reka mbaza nkubwira ikintu cy'ambere mbaza kukubwira ikintu cyose mbaza kwivanamo profesa umwivanemo urumva uriya ni shere umukobwa wanjye ntabwo ari shere wawe urumva hajya kwiruka uvuga ngo ntagukubita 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 ikirayi ntakubita ntagukubita inyama taragatuza karayazi iyi kanzu n'abayiguriye warangiza ukanyicira umwana ndahasigira amafaranga yo guhaha wamugize icyo erega ndabyumva kandi imana izaguha umugisha ibyo wakoze ariko mama kugira neza ushobora kugira neza warangiza ibintu byose byiza wakoze bigaherekezwa n'ibibi ukabukoreye nyuma ya zero n'ahandi gukora nyuma ya zero ukwiye kumbwira ngo njye nisoma ku misaraba yose njya kwicara ku gituro cya mama ntabwo arumbwiye se ko ushaka kujya kumenya aho nyoko bamushyingiye none simbakurangize mama urabandangiye nta kibazo urakoze biza amahirwe ndakubonye amaraye bimeze biteze ahubwo ntunguwe no kukubona ugarutse ahangaha kubera ikizi ubundi ntibiki wabwiye Fiyete yandakariya ntayishaka no kundeba ahubwo se ntibiki namubwiye ubwo ko Fiyete akwanga ngaranyanga arakwanga nyine none usaba uzukuntu uko Fiyete turi inshuti tumeze nk'aho twonse rimwe ko Fiyete aranyanga iyo abo wari uzi ibyo yantumye nuko namubwiye ko kwica umuntu hari ibintu bigura hari ibintu bibi urumva sinaratinyuka no kwitungura mu mutima wanjye si uko nabyanze Fiyete ubwo Fiyete cyangwa wowe wamwitiranyije none se hari undi twatumana hano se hari undi se Fiyete uzi ibiki se oya ntabwo nshaka kubivuga menya ko bihubwo bikomeye ngo rero uriya ni umuntu muri kumwe iyo wari uzi uwo ari we kumbi burya niyo mpamvu yo kuguma ambwiza inani na rimwe atanyitayeho ubona adashaka no kundeba kumbi nuko agira ngo andangize nibyo koko babivuze ukuri ubu aragira atwiture ineza twamugiriye tukamurera tugakurana tukagira ute kuntu nirirwa mwitambikira mama ubu mama ntakimfata nk'umwana we nawe yankuyeho amaboko none kumbi nibiriya Fiyete ashaka kunkorera ariko cyuzuzuzi ko nawe uri umwana nyine arashaka kuwukura mu nzira kugira ngo abari usigara ku ibere ahubwo se urabona aramutse agukuye mu nzira iyi mitungo yanyu yasigara nande utakiriho ntushaka kuzayisigara bivuze ko noneho ashaka kutuzungura mbega Fiyete w'umwana mubi ntacyo ariko urakoze kuba ubimbwiye icyangombwa ni uko umenya uwo ari we n'uwo ubana nawe urumva ariko uramenye rero nawe ntuba umwasama cyangwa ngo ube umwana ugomba gutuza ugaceceka ukamenya umuntu muri kumwe kuko umwana w'umwingingano uramusiga ngo ukinogereze urumva neza uramenye mukobwa kumbi burya ni uko bimeze cyakora nyine urakoze kuba ubimbwiye ariko ndatunguwe cyane ntabwo nzi ko Fiyete yankoreye ibintu bimeze kuriya yewe nawe urasesa rwose ubwo rero wari wicaye utuje uzi ko ari umuntu muri kumwe uramenye urumva neza ntukaba umwasama umarega yabimbwiye nibaza ikintu wenda twaba dupfa cyatumye unteranya nawe njye nagize ngo ushaka kunteranya nawe ariko ubwo urabona njyewe nabwira Fiyete ngo aze abwire cyuzuze amagambo nabo urumva si ibyo bishoboka koko nawe nyine nibyo nibazaga niyo mpamvu naje ngahita nkwakiriza nyine abe mbikubaza numvishije unyuke nabi umbwira ngo ibintu nabwiye Fiyete ubwo se nawe yamubwiye ngo aze abikubwiraho ahubwo si ubukora amahirwe ko duhuriye mu nzu ko no hanze iyo tugihura ko niyemeje ko ndi bukwatage yakomana ukuri pe ariko nawe none ritari byambabaje ariko ntabwo nari nzi ko Fiyete ariyo migamba mfiteho oya ahubwo ugiye nuko yantumye ntabwo yari ibyo bintu sinjya mbigendereramo uramenye bitese ibyiza nyine nari ngushatse ntabwo tumyeho uriya mwana nyine ashaka kubaza amakuru nyine numva ukuntu ibintu biba bimeze ibintu ni amahoro turaho turashima imana namwe se mumeze neza cyane hari turashima imana tu nta birenze ngo umuntu agihumeka imana iba yakoze imirimo yayo mbese ko iyo uryamye utavuze nimba uri bukanguke ku isaha igeze nyine ukanguka umva rero imana barangije umurimo ahasigaye barahawe nashaka nyine kukubaza ku makuru ya Fiyete ameze ate se Fiyete nyine ntabwo kimuvugisha nzi ikibazo cyabaye
ahantu kuri pe naba nkubeke nanjye amakuru ya Fiete ntago nyazi nanjye ntago Fiete duherukana iby'ukuri nanjye sinzi utwaho ugiyemo muri iyi minsi ariko nanjye naramubuze narumvise ngasigaye akora mu kabari da rwose ngo nayarara nayirirwa Fiete sakora mu kabari mwese kamakubona yiherewe n'umurera urumva nge narenza iki none ndanamuhamagara akavuga ngalo nkavuga ro reka dahansubiza Kuganya namaze no kunsha amazi. Ni kuri professor. Ntabwo amakuru nyazi ko Fiete akora mu kabari. Nako nyine urumva ubirebye nta nubwo duherukana na Fiete ntabwo nzi namakuru yiwe bihagije. Mwese nge ndashaka kugukira karere. Shaka kugukira ka ugiye nshakira mu makuru. Ariko amakuru nkeneye cyane no kumenya ko kabari ajyamo urumva kwenda nzaye kumwishakira twivugane. Ayo makuru rero dukwijeje rwose ngo wangu nzayashaka naba nkubeye. Kwa kuba ngubu nubwo ubonye nje guhura nawe nyine ndimo nditegura harahantu ngiye kuba byihutirwa kandi sinzi igihe nzamarayo ariko nyine mfite urugendo nange rwantuze kandi rwihutirwa nese basi ntambwa n'igihe atangira ako kazi gusa nyine nawe nturi umwana uri umuntu mukuru nimba ureba kure nako kabari uzakamenya kwa kako kabari mu byukuri ntago kari kure kari hafi cyane none urakazi ntago nkazi ariko nyine nawe utashishoze urebe okay ntacyo nimba utabyemera njye narebe nzayishakira ko n'ubundi se wazikundira cyuzuzo ko n'ubundi nawe nta n'icyo twaye aha nawe ntacyo twaye ni umukobwa mwiza ariko nawe nimba Fiete umukunda nibura nawe wanagahangayikishwe no kumenya ariko se ubundi kuye cyanyita abantu ntana nyine nawe ntago nese umuntu yabagahamaga akavuga ngaro wavuga arakakureka bwa mbere bwa kabiri ukumva ko ari ibintu bitari seri ubu se ukongera cyuzuzo ugasanga wenda Fiete ari mu byago wenda n'ahari atari ubushake bw'uko wakukwitaho wenda ari ibyago arimo cyangwa ibibazo ubwo urumva utabwuwe